Tangira agafilimi k'uyu munsi, umukobwa arimo yiga, hanyuma umugabo aza amusatira, amugezeho amazi ati: "Se bite?" Umukobwa aramubwira ati: "Meze neza." Umugabo aramubwira ati: "Se wagira ngo urimo urigira ibizami?" Ariko umukobwa aramubwira ati: "Yego." "None wiga muri irihe somo?" Umukobwa aramubwira ati: "Niga chemistry." Ati: "Okay." Ati: "Urashaka kuzaba umuganga noneho?" Umukobwa aramubwira ati: "Oya, usanzwe nkora computer science, ariko ndashaka kumenya n'ibya chemistry." Umugabo aravuga ati: "Okay." Umukobwa aramubaza ati: "Se wowe uri umwarimu hano?" Ati: "Oya." Ati: "Ndi umunyeshuri, niga masters muri engineering, ubu ngubu ndenda gusoza." Umukobwa aramubwira ati: "Ndumva wiga ibintu byiza." Umugabo yahise amubwira ati: "Nitwa Mark." Umukobwa nawe aramubwira ati: "Nitwa Sarah." Ubwo nibwo bari batangiye kumenyana. Umugabo aramubwira ati: "Ufite izina ryiza kabisa." Ati: "Unaseka neza." Umugabo bigaragara ko yari atangiye gutereta, ariko umukobwa nawe ubona ko nta kibazo bifiteho. Umugabo aramubwira ati: "Rero mfite ishuri, ndimo ndagenda." Ati: "Ariko nifuzaga ko twaza kumenyana ejo, tukazahura turamutse turi muri break." Umukobwa aramubwira ati: "Nta kibazo." Umugabo aramubwira ati: "Nta kibazo." Ati: "Rero niba nta kibazo, ati wampa nimero yawe?" Umugabo ati: "Se urumva wakwishimira gusohokana n'umuntu ukuruta cyane?" Umukobwa aramubwira ati: "Njye n'ubundi nkunda abantu bakuru, ntabwo burya nkunda abantu tungana." Umugabo aramubwira ati: "Noneho niba ari uko bimeze, wampa nimero yawe, noneho nkaza kukuvugisha, tukaza kubihuza uburyo bizagenda nyuma y'ishuri." Umukobwa yahise amuhereza nimero, umugabo nawe atwara nimero ziwe, aramubwira ati: "Ubwo reka tuzabona n'ejo, Sara." Umugabo yahise agenda. Ako kanya inshuti ya wa mukobwa ihita iza iramubwira ati: "Biriya ni ibiki mbonye?" Umukobwa aramubwira ati: "Nyine ni biriya." Ati: "Byanga bikunda hari ikintu kibaye hano, kandi mbonye muhana nimero." Umukobwa aramubwira ati: "Yego rwose, muhaye nimero." Yakomeje gukomeza baganira, aramubwira ati: "Ndabona rero ugiye kubona umuntu mukuru." Uti: "Uriya muntu ndabona rwose agaragara nk'aho ari mukuru." Umukobwa aramubwira ati: "Ariko n'ubundi ngiye nkunda umuntu undusha imyaka myinshi, nkunda abantu bakuze, burya ntabwo nkunda abantu tungana." Umukobwa aramubwira ati: "Rero witonde, utaza gusanga ari umuntu wubatse." Ubwo yahise amujijisha, bahita bavuga ku by'ishuri, aramubwira ati: "Ndashaka ko tuzatsinda bino bizami, ahubwo akira utubazo nari nateguye, urebe ko harimo icyo washobora." Bakomeje kwiga, nuko umukobwa haje nk'isaha amasomo arangiye, yahise aza mu rugo, aza asanga mama wiwe. Mama we yari ari mu rugo, aza amusuhuza. Nuko uwo mukecuru amaze se ku ishuri byagenze gute? Umukobwa yambwira ati: "Nari ndimo niga na Jasmine." Jasmine ni wa mukobwa biganaga. Umukecuru amaze ati: "Se ni iki cy'ingenzi cyabaye?" Umukobwa yambwira ati: "Nahuye n'umusore, nahuye n'umugabo mwiza." Ati: "Ubu ngubu twanavuganye ko ejo tuzahura." Umugore arambwira ati: "Nta kibazo." Noneho ati: "Se we ni umunyeshuri cyangwa?" Arambwira ati: "Yego, ni umunyeshuri, arashaka kuba umwenjeniyeri." Ati: "Ariko nabonye ari mwiza pe, nubwo anduta cyane." Amazi ati: "Se urebye ubona ari nk'imyaka ingahe?" Umukobwa arambwira ati: "Ntabwo mbizi, ariko andusha nk'imyaka 5, hagati y'5 n'10." Umukecuru arambwira ati: "Se ko numva iyo myaka ari myinshi?" Umukobwa arambwira ati: "N'ubundi iyi myaka ngiye niyo nkunda, nta kibazo nabigiraho." Nuko bakomeje kuganira, amubwira ati: "Rero mwana wanjye, witonde, bari abantu bakuru, baba bafite ingeso nyinshi, ariko nawe urakuze bihagije, ntabwo nagufatira umwanzuro, ni wowe uzi uko bizagenda." Umukobwa aramubwira ati: "Humura mama." Ati: "Humura, nzabikurikirana." Umukobwa aramubwira ati: "Ubu ngubu iyi ngiyi niyo date ya gatatu ngize." Urumva nagize umusore dukundana amezi 6 biranga. Nuko umukecuru aramubwira ati: "Ubu ngubu nanjye mfite umuntu ugomba kuza kunsura, umuntu tumaze iminsi dukundana." Ati: "Ubu ngubu rwose ndumva twese twaba tugiriye abasheri rimwe." Ubwo bigaragara ko nabo bari bishimye, barimo babiganiraho. Ubwo aramubwira ati: "Se azagusura ryari?" Umukecuru aramubwira ati: "Azansura ejo nimugoroba." Umukobwa aramubwira ati: "Uwo mugabo twavuganye ko ejo mu gitondo tuzabonana, ubundi tugahura tukaganira." Yahise amubwira ati: "Genda rero ujye gukaraba, dore urananiwe." Ubwo ku munsi ukurikiyeho gahunda yari yayindi, yari uguhura n'umugabo bahuye bwa mbere yari yishimiye rwose. Umugabo nawe yaje yihuta, avuga ati: "Sara, oh, wananze." Ati: "Rwose mbabariye natinze." Yaje afite ururabo nk'umugabo nyine wakunze, afite n'umukobwa yakunze. Nuko aramubwira ati: "Bite ko wakererewe?" Ati: "Unyihanganire." Ati: "Nari nabanje kujya mu ishuri." Nuko baganiriyeho, amubwira ati: "Se ku ishuri imeze bite?" Bakomeza baganira byinshi. Umukobwa yambwira ati: "Ishuri nize, mfite ibizami ku wa gatanu, ngomba kubitsinda." Hanyuma umugabo aramubwira ati: "Se watangiriye he computer science?" Ashaka kumubaza ubuzima bwe. Umukobwa amubwira ko n'ubundi yakundaga computer mu myaka yashize, na n'ubu ngubu akaba aribyo akora. Nuko baganira uburyo umugabo nawe yashatse kuba umwenjeniyeri, akabigira mu masters. Bakomeje kuganira, bigaragara ko bari bahuje. Ubwo birangira n'ubundi bahuje ku bijyanye n'urukundo, hava aho ngaho bakundanye. Babyemeranyijeho kuko umugabo nyine we yabonaga umukobwa ari mwiza. Nuko wa mukobwa bisoje yaje asanga Jasmine, ambwira ati: "Mbabarire natinze, nari nagiye guhura na Mark." Ati: "Mark mwahuye?" Ati: "Ndashaka rero ko iyo nkuru yima neza." Abakobwa nawe murabazi ukuntu bakunda inkuru. Nuko arambwira ati: "Mva mbwire." Ati: "Mark ni umugabo mwiza, namukunze, ntabwo mbese afite ubusazi nk'ubw'aba bana tungana." Ati: "Wapi." Ubwo Jasmine we wabonaga ko afite amatsiko menshi cyane, ambwira ati: "Iyo nkuru yime neza." Ati: "Ubu ngubu wabonye chéri?" Nuko umukobwa arambwira ati: "Iri inkuru yanjye nuko tugiye kwiga, ariko njye nzayikubwira neza, mubwire uburyo nabonye ari potential. Ni umugabo n'ukuri ubona ukunditse, umugabo w'igihagararo kandi nyine uri smart." Ako kanya mama yahise amuhamagara, aramubwira ati: "Bite? Tuze kumenya ko nimugoroba dufite umushyitsi, ubyiteho uze kuza." Umukobwa aramubwira ati: "Siko nari ndi kwiga." Ati: "Ariko ntacyo, ndaza guhuza n'amasomo ndebe ko naza kukugeraho." Umukecuru aramubwira ati: "Ntuze gutinda kandi ntuntenguhe, wihangane uze kuhagera." Ubwo yahise abwira Jasmine ati: "Umva, reka twige hakiri kare, ndaza kubwira inkuru ya boyfriend wanjye." Ati: "Kandi urumva ko na mama ampamagaye ko ankeneye." Barize, bamaze kwiga umukobwa yibukaga ya gahunda ya mama we, nuko aza kumureba yambaye agakanzu keza ko yari yajyanye kuri date. Hanyuma arazambwira ati: "Naje noneho." Ambwira ati: "Se ubu ngubu wari ukiri kwiga?" Ati: "Yego, nari nkiri kwiga na Jasmine." Abaza ati: "Se noneho date yagenze gute, we n'umuchéri wawe?" Arambwira ati: "Umugabo wanjye twaganiriye kuko twafashe igihe kinini." Ati: "Ubu ngubu njye na Jasmine tumaze isaha imwe twiga." Umukecuru arambwira ati: "Rero singicire gahunda, singicire amasomo, ku wa gatanu tuzatsindwa." Nuko barimo bavugana, bumva umuntu arakomanze, arambwira ati: "Ubu ngubu ubanza ari uje." Umukobwa arambwira ati: "Ntacyo, reka nkore ibyo wakoraga, ugende umwakire." Umukecuru yagiye n'ibyishimo, agiye kubonana n'uwo mugabo bakundana kugira ngo amwakire neza. Umukobwa nawe ahita yigira neza kuko yari asa nkaho hari utuntu twamugiyeho. Nuko yaje aje gusuhuza umugabo wa mama we, aza yihuta nyine afite amatsiko, avuga ati: "Mama afite chéri." Ahageze aha ngaha asa nkaho atunguwe, ahita abona umuntu aramuzi. Nuko umukecuru aramuperezanta, amubwira ati: "Wabonye umukobwa wanjye mwiza, umukobwa bita Sara?" Ahita abwira Sara nawe ati: "Uyu yitwa Matthew, ni boyfriend wanjye, tumaze igihe dukundana." Umukobwa amubwira ati: "Yitwa Matthew?" Ati umugabo nawe ahita avuga ati: "Ese ni ubwa mbere duhuye, Sara?" Ati: "Sara, najyaga numva mama wakuvuga." Ati: "Rwose ndabona usa neza." Umukobwa nyine abona umugabo ntacyo amubwiye, aramubwira ati: "Se hari ubwo mwari bwahure?" Umugabo aramubwira ati: "Ntabwo twari bwahure." Ati: "Nibwo bwa mbere mubonye." Nuko umukobwa byaramucanze, abura icyo avuga, bigaragara ko uwo Matthew nta kintu yamubwiye. Nuko umukobwa aravuga ati: "Se umugabo yitwa Matthew cyangwa yitwa Mark?" Ubwo bakomeje kubitana n'amagambo, ubona ko umukobwa rwose yabuze ikintu avuga. Ese aribaza: "Se ubu ngubu nsenyere mama cyangwa se mbivuge byose?" Nuko yahise abwira wa mugabo ati: "Bibwire mama byose, cyangwa se niwanga mbyivugire, mubwire niba witwa Matthew cyangwa witwa Mark." Bakomeje kubiganiraho, bazatangira guterana amagambo. Umukobwa aravuga ati: "Rero reka mwibwirire, uyu nguyu ntabwo yitwa Matthew, uyu yitwa Mark, niwe twari turi kumwe mu gitondo, niwe twahuye, niwe wa muchéri wanjye nakubwiraga." Umugabo aramubwira ati: "Ariko njye sinzi ibintu n'umukobwa ari kuvuga, ubanza yasaze, umucunge neza niba ibintu ari kuvuga abifite mu kuri." Umukobwa aramubwira ati: "Ndabizi neza, ntabwo yitwa Mark, ntabwo yitwa Matthew, yitwa Mark." Umugabo bakomeje kubiburanaho, umukobwa aramubwira ati: "Mama, ndabizi neza, uwo mugabo arimo arabeshya, yitwa Mark, ntabwo ari Matthew." Umukecuru aravuga ati: "Ibyo bintu uri kuvuga ni ukuri?" Umukobwa aramubwira ati: "Ndabizi neza, uyu mugabo ni umubeshyi, uyu mugabo niwe twari turi kumwe mu gitondo." Ati: "N'imyenda yambaye niyo yaje yambaye n'ubundi mu gitondo aje kundeba." Ubwo bakomeje guterana amagambo, umugabo nawe asa nk'ubuze icyo avuga. Hanyuma umugabo aramubwira ati: "Ariko ubwo urizera umukobwa wawe?" Umukecuru aramubwira ati: "Ngomba kwizera umukobwa wanjye, nkamuha ibyishimo kurenza uko we naguha ibyishimo." Ati: "Ahubwo icyiza ni uko watuvira aha ngaha ukagenda." Ubwo umukecuru yarakaye, bose bararakara, baterana amagambo, ibintu birakomera aho ngaho. Ariko nyine umwanzuro kwari ukwirukana wa mugabo, kuko bari bamaze kubona ko ari umuntu utendeka, umuntu uca inyuma. Gukunda umukobwa na nyina ntabwo cyari ikintu cyoroheje. Ubwo batangiye kumubwira ati: "Va aha ngaha, genda, sohoka muri iyi nzu, ntabwo ari iyawe, ntabwo njye nakomeza gukundana nawe uri umuhesi gutya." Umugabo aravuga ati: "Bya nyabyo murashaka nsohoka?" Aravuga ati: "Sohoka cyane, nkeneye ko umukobwa wanjye agira amahoro." Ati: "Ntabwo umugabo ukuze nkawe yakwifata akabeshya abantu babiri bose, noneho bo mu rugo rumwe." Ubwo ngubwo umugabo yahise avuga ati: "Murahombye," ahita yigendera. Nuko nabo basigara aho ngaho bavuga ati: "Imana idufashije kugira ngo tumubone." Agafilimi kacu rero ntahangaha karangiriye. Nagusabaga ukande subscribe kandi rwose gasharinge n'inshuti yawe kugira ngo ubutaha tuzabone utundi dufilimi twiza.